Iyi radio mwumva ni radio inkingi inkingi y'amahoro ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Kugize radio inkingi basuje muri kumwe n'Umusabyimana Gaspar. Turi kwa gatandatu kugeza ku 12 z'uku kwezi kwa 10 muri 2024 ndabasuje. Ndabasuje nkuko mumaze iminsi mbibabwira urubanza rwarangiye ejo. Rwararangiye ruzongera bazarusoma ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 12. Muri kiganiro ndagira ngo mbabwire uko rwarangiye. Kuko mbere uko rurangira abantu bafashe amagambo ibyo bita plaidoyer ariko nawo narongiye afata ijambo ndetse n'uwo mugabo wa muri barega hamwe son éditeur witwa Seriex nawe wamuhaye ijambo ndetse nabo baregaga bose onana babahaye ijambo le parti civile rero muzi ko bari benshi ibuka FIDH Fédération Internationale de Défense des Droits de l'Homme harimo n'izindi nyinshi za Rikra za Morax abo bose nyine bagiye babahamagamba reka ariko mbere yo kugera aho ngaho ndagira ngo mbabwire ko ubuhamya bwose bwatanzwe muri uru rubanza ntabwo nashoboye kujya mbuvuga ariko ndagira ngo mbabwire muri make ubuhamya bw'abasirikare kuko ubuhamya bw'abasirikare ba Faransa burimo ibintu nabyo ngira ngo mukeneye kumenya cyane cyane ko bategetse operation turquoise abantu bategetse operation turquoise bose bari bahari n'abanditsi bagize icyo bigeze gukorana n'ingabo z'u Rwanda cyangwa se na gendarmerie nabo bavuze ko babonye intambara yo mu Rwanda ndetse bagira n'icyo bavuga ku gitabo cya Inkonana reka bari bo duheraho mbere ko mbabwira uko urubanza rwarangiye. Reka mbere ku muntu witwa Lieutenant Colonel Robarde. Robarde ni umuntu wari impuguke mu bintu byerekeye police judiciaire ni ukuvuga bira by'imanza abapolisi bakora nkete. Niyo mpamvu rero yaje mu Rwanda aje kunganira gendarmerie ndetse aragenda icyo gihe ategeka ikintu bita fichier central. Fichier central ni ikintu bakomeje kumuzirondaho cyane turabigeraho mu kanya. Uko yaba no ku Rwanda rero ni ibintu usanga biteye amakenga ko yageze mu Rwanda muri 1990 hanyuma aravuga ati nasanze mu Rwanda nubwo bavuga ngo iki ati muri ambassade de France no muzindi nzego zose aba Faransa bari bafite ari centre culturel ndetse n'ahandi hose ati le personnel tutsi yari nyinshi ati niyo mpamvu bira byivangurunge ntabyemeraga ati kuko abo bantu ati ibyo ngibyo ngiye narabyiboneye noneho akavuga n'intambara yo muri 1990 aravuga ati Rwigema muri strategize yavugaga ko azatera u Rwanda mu minsi itatu akaba yafashe Kigali ati agakiza abatutsi ati nuko nguko byagenze ati baramwishe ati bamwishe rero kagamaje we ntabwo ari yo strategie yafashe cyangwa yaragerageje ngo iramunanira nubwo rero yatangiye biriya byagerira ubwo mbese yashakaga gusobanura impamvu urwango rwakomeje guhembera nuko iriya strategie yabo batashoboye kuyikora nkuko bari babitekereje. Aravuga rero ati iyo gerira yatumye abatutsi bagenda babihimura uko bagiye bagatera agace wasangaga abaturage barakaye rimwe na rimwe ugasanga bahohotera abatutsi wenda nta n'uruhare babigizemo. Aravuga ati ibyo ngibyo byatewe na strategie ya Kagame ya gerira. Avuga ko yabaye mu Rwanda ari muri gendarmerie nyine akaba azi ko biriya bintu bavuga bya planification jenoside ko jenoside yateguye ko ntabyo azi ko yari ahari. Avuga ko guverinoma yari iriho yakoze akazi kayo ko yagiye muri kureba mu Bugesera aho hari hapfuye abatutsi. Avuga ati nagezeyo ati ndabireba ati ndetse kigenzi ko abantu babafunze hanyuma akavuga ati buriya hari ikintu batajya bavuga cyane ati FPR yakoze ikintu cyitwa terorisme mu Rwanda cyo mu rwego rwo hejuru ati bateze amabombe muri za bisi batega amabombe mu masoko hapfa abantu benshi cyane ati kandi abantu bapfaga bose bapfaga indistinctement. Yaravuga ati naho tuna batutsi ati kuko uteze bombe mu isoko se wamenya ari ndura apfa. Hanyuma akavuga ati FPR yakoze andi mabi menshi ati nabonye ukuntu yirukanye abaturage mu byabo muri byumba irabasunika ibageze i Kigali irongera ndetse imaze kugira imbaraga bamaze kumanura indege ya Habyarimana barabasunika kugera muri Congo hafi miliyoni 2. Avuga ati ibyo byose ndabizi narabibonye. Yaravuze ati Kagame ategura intambara ye ati le genocide yari irimo ati ni ukuvuga ko Kagame n'ibyo bintu byose twakomeje kuvuga aho bagize bakavuga bati nta ukora umureti atari amagi bambe nta uri umureti atamenya amagi. Nawe rero yaravuze ati muri planification de la guerre ya Kagame il y avait le genocide
genocide y'Tutsi yarabyemeje avuga ko ibyo yarabize hanyuma aravuga ati Kagame yakoze icyo bita psy ops ni opération psychologique no kuvuga ko mu ntambara ngo no kwintegramo no gushyiramo icyo bita la communication no kugenda ubeshyira uwo murwana ukamugerekaho ibintu byose ahangaha yavuze ko bari baracengeye imiryango irengera uburenganzira bw'ikiremwa muntu yagarutse ku mudamu witwa Monique Mujawamariya wo muri ADL nawe ko yabigize mu ruhare ndetse avuga ko na birya bintu bya Janvier Africa witwa Janvier Africa nabo bashatse gukoresha nabo ari abo bantu babigizemo ari FPL yabigizemo uruhare nyine muri bya opsi opsi ya communication psychologique hanyuma aravuga ati yongeye agaruka kuri Mujawamariya kuko yakomeje kumugaruka haravuga ati ni nawe wagiye agomba kuba ari nawe wagiye akavugana na Eric Gilet ndetse nabari abasuruvi nabayibuka abayibuka ntibari bakabayeho bari aba basuruvi kugeza igihe baziye gukora iriya nkete sur les violations des droits de l'homme au Rwanda muri kuko bari aba Eric Gilet bari barimo nabo ngabo ba carbonale ngira ngo narababwiye hanyuma akavuga ati muri ibi bintu bavuga la définition de l'ennemi n'umwandiko ingabo z'u Rwanda zari zarakoze bavuga rero ko hari kimwe mu byerekana ko habaye planification ya genocide no kuvuga ko bateguye genocide akavuga ati ntabwo ari byo ariko iki ngiki muzasoma igitabo cya kira mu professeur mu Faransa Bernard Rugan afite igitabo cyitwa enquête sur le contre génocide cyangwa se enquête sur le génocide ahangaye iki kintu kitwa definition de l'ennemi iyi nyandiko abasirikare muleta major u Rwanda bageze kwandika aravuga ati iyi nyandiko barayiburanya rusha biratinda kuko bakomeje kuyitsisa ngo yavuze ngo rututsi ngo l'ennemi ngo se rututsi de l'intérieur uri nostalgique no ufatanyije na FPR ngo ntabwo ari abatutsi bose hanyuma bakavuga ko renomi nanone ari umututsi uri hanze ushaka gutera igihugu umututsi nostalgique ushaka kugarura ingoma ya cyami n'iki document ubundi cyari ibanga ariko bagishyira hanze ariko iki gitabo cya Bernard Rwanda kibashishikarije kuko yabikozeho expertise arusha ntimwe nabisomye ahangaha rero nabyo babigarutse kuko muri barega onana baravuga bati onana we harya ukoroho bivuga ntabwo uzi ko habaye definition de l'ennemi yuvuga ngo planification nayo yari n'ibintu biba bikomeye cyane ko ahangaha Rombarde yibukije ko umuntu wari secretaire w'iyo komisiyo yakoze iyo nyandiko yari koloneli Kiza kandi koloneli Kiza yaravuze ati yageze haza muri FPR ati rero ntabwo baba badefinisa ennemi ngo bashyiremo n'umuntu wa FPR hanyuma aravuga ati rero Kagame yageze aho avuga ko tugomba kuva mu gihugu murabyibuka icyo gihe FPR yasinye amasezerano na Dismas Nsengiyare mu yari premier ministre bemeza ko abasirikare b'Abafaransa bagomba kuva mu Rwanda hanyuma rero yagarutse kuri biriya byo kuvuga ngo Rombarde kuko ni umuntu wawe n'ingorane cyane kubera ko bavuze bati wa mugabo we ni wowe wakoze fishiye iyo fishiye arimo abatutsi bo kwica avuga ati reka dafishiye ati inzego zose za gendarme zigira fishiye centrale ni ukuvuga ko ari ahantu bashyira n'abapolisi iyo ugiye barakubwira bati ce n'est pas dans notre fichier ni ukuvuga ko ushaka kuva ko ugiye mu bapolisi barakwandika rimwe na rimwe bakagufata n'ibikumwe bakubikamo rero ni ukuvuga ko iyo wongeye baravuga bati reko ni dore polisi baravuga bati uyu muntu muri polisi turamuzi nibyo rero yari yagiye kwigisha abanyarwanda fishi rimwe na rimwe irimo abantu b'abakriminali birimo fishi y'abapolisi niko bimeze aravuga ati rero ntabwo ari byo atahubwo twageze aho tuyita n'irindi zina icyari fishi centrale bakita centre de recherche et d'action criminelle ngira ngo aravuga ati ni uko twayise hanyuma aravuga ati niyo yanatumye tujya gukora nkete kuri ziriya za tanta batutega mu masoko na he hose ati yaradufashije cyane aravuga ati komisiyo mucyo yigeze kunshyira mu majwi ivuga ko nakoresheje iyo fishiye ngo arifishiye ngo arimo abatutsi bo kwica ati icyo gihe komisiyo mucyo narabareza ati ndego wa ministre Karugarama ati icyo gihe ikirego cyanjye nticyakirwa ngo afite immunité diplomatique atariko ntayo yari afite atariko ikirego cyanjye nticyakirwa atariko naranamureze yagarutse kuri iriya nyandiko ya Mugesera biriya Mugesera yavuze disikuru ya Mugesera yo ku Kabaya yaravuze ati burya nuko nyine amahanga usanga asa naho atabicukumbura atari ko dosiye ya Mugesera buriya ati nayo mfite icyo nyiziho ati Mugesera yavuze ririya jambo arivuga ari ku Kabaya ati nta muntu wigeze aryandika nawe nta nubwo bigeze bamubaza ibyo yanditse nta majwi bari bafite ni ukuvuga rero ko
ati kuko yibagira amajwi babaga yatangaje ati muzarebe kugeza ubu nta majwi ya Mugesera bashyiraho nuko yarabivuze biciraho ati no kuri radio Rwanda ntabyo bashyizeho ati abantu babitraduje rero bakabishyira mu gifaransa no mu cyongereza nababibwiwe ati no kuvuga ko Mugesera ibyo yavuze neza nta muntu numwe wigeze avuga ati ngira ijwi rya Mugesera aravuga ati rero atari ku byatangaje nuko uwitwa Eric Jérôme Mubirigi na Alison Defoe w'Abanyamerika nibo bagiye sinza abo babajije baravyandika baravuga ati ngibi byo Mugesera yavuze babicumeka abanyakanada rero nibwo bamucira ubanza bakamuzana no mu Rwanda bese ubwo yerekanaga nyine ku bintu byo mu Rwanda bivangavanze hanyuma undi wavuze ni General Kessino numugabo ukomeye cyane yatekaga eta major particulier ya president Mitterrand avuga ko ubufaransa bwari bwiyemeje kohereza abantu mu Rwanda ariko kugira ngo bahagarike intambara ya FPL yari imaze gutera ubona ishaka gufata ubutegetsi ariko aravuga ati icyo gihe twari tugeze muri cohabitation ni ukuvuga ko Mitterrand yarategekaga ariko yari de gauche kuko yari umusosiyaliste agategekana na gouvernement de droite yatekwaga na Baladur noneho ministre des affaires étrangères wari Alain Juppé nawe akagerageza kubyumva ariko byagira muri gouvernement mu nama y'abaministre kubera ko bose bari ministre de gauche bame de droite ntibabyumve Mitterrand rero nuko atashoboye gufasha Habyarimana nkuko bigomba aravuga ati ikindi cyazambije nuko Habyarimana indege barayimanuye ati kandi yamanuwe na misile zari zivuye Bugande aravuga rero ati nubwo bakomeje kuvuga ngo indege ya Habyarimana ngo bakashaka kwemeza ko ari ba extremiste Hutu cyangwa se Abafaransa aravuga ati uko bigaragara ni FPL yayimanuye ikoresheje ziriya misile zari zaravuye muri Libya baziguze mu Burusiya avuga kandi ati Habyarimana mitafasha Habyarimana ntabwo yamufashije byo kumufasha yamubwiye ko bakurikije nyine iriya nama ya Rabole ko agomba gushyira ikintu cya demokarasi nuko Habyarimana yemeye amashyaka menshi akavuga rero ati Mitterrand ntabwo yamufashaga byo kumufasha yamushyiragaho igitutu ko agomba gushyira demokarasi mu Rwanda kandi ko byagenze wenda ni nayo yamukozeho yirebye bamaze kuzana amashyaka menshi ko hariho ibintu byadugiriye avuga n'ikintu gikomeye cyane aravuga ati abantu bitwa ba declare bari bamaze gukora iriya raporo bagiye kwereka Kagame vuba ngaha mwarayumvise raporo declare iri avuga nyine ivuga iby'abafaransa bakoze mu Rwanda yaravuze ati iriya raporo ni partielle et partielle avuga ati ni raporo ituzuye kandi ihengamye ati n'ikimenyimenya turiya Duclair yaravuze ngo ninze nshalije Mitterrand ngo noneho ngo nova pas m'emmêler dans cette histoire urumva Duclair ni igitangaza yaravuze ati wowe wakoranye na Mitterrand urabizi none ngwino umubeshyere ni nkaho yamubwiye ati ngwino umubeshyere wemeze ibyo turavuga ko Mitterrand yafashije gouvernement génocidaire biravuga ati twafashije gouvernement légitime ati ntabwo rero ibyo ngibyo ati byanyeretse ko Duclair adafite le sens de l'honneur ni nko kuvuga ati ntabwo Duclair nta muntu urimo usanga ati ntabwo le sens de l'honneur ni ukuvuga kubinyangamugayo le sens de l'honneur et du devoir aravuga ati nabonye ntabyo afite ati ibintu yashaka kukiramo ntabwo nabyemerwa ni umuntu w'umusaza usanga akomeye cyane yumva general ntabwo ari umuntu woroshye cyane akavuga rero ko biriya bavuga kurona nangwa igitabo cye gihakana genocide atari byo ko yanditse ibintu bigaragara ahubwo bizatuma abantu bagira ikindi bunguka yavuze atonana kandi agomba kugira ubwoba ati kuko Kagame yerekanye ko iteka abamuntu bakatavuga rumwe nawe abica ati ntabwo ari wa mbere yabayishe rero ni ukwitonda aravuga ati nagiye bajya bashaka kunyica ati banyohereje ubutumwa bwinshi bavuga ko bazanyica ati nagiye kubivuga mu nzego z'umutekano ati bampurushya rwo kongera gutunga imbunda yaranavuze ati abo bantu bajya bavuga ngo bazanyica atari kuzaza kunyica nzamanza namwica yaravuze ngo izo romapo ngo me ils ont perdu la leur avant nko kuvuga ati uzaza kunyica nzamutanga n'indi nzamwica ati kuko bamenye ko ubu mfite imbunda agenda ndi arme agomba kuba agenda na ka pistole kuko barabivuze abantu muri sare baraseka n'ubundi shije president yaragiye kutura ba ivovo n'ababujije gusakuza ariko yavuze ko ariko bimeze yavuze ati umuntu Kagame amenye ko umuntu azazana nzamwica mbere kurusha atarangiraho avuga ati kandi abambeshye bose ngo nafatanyije na Mitterrand ati narabareze ati nareze uriya mugabo witwa Saint-Exupéry ati yarambeshye njya kumurega bamuca amahero 900 pour diffamation kubera ko yansebeje muzi Saint-Exupéry n'umwavuga ngo ya parkwiza yileho yose ngo aragenda ngo
ngo ntabwo ngo nta bantu bari bahari ngo bimwe bavuga ngo bahutungo baragenze ishyamba ryose ati ngo nokubeshya ati kandi kabarewe niwe wabimbwiye ni we Saint Expedite niwe wavuze ngo kese no abifitemo uruhare runini cyane ngo kubabitera ariyo wahagarikije genocide yaramureze rero bamuca amande 1900 niko yavuze no ndovuze ni General Didier Tozin nawe n'umusaza yavuze ko afite imyaka 74 avuga ko yaje mu Rwanda inshuro zirengenye yaje gutwara igihe muri 90 igihe bavuga ngo abazungu abanyamahanga nibani bave mu Rwanda hanyuma agaruka icyo gihe agaruka 92 ategeka rejima y'abaparakomando icyo gihe nibwo bahagaritse FPR muri buki gihe FPR yateranikaga hariya muri za Taresha kagusatira Kigali icyo gihe abafaransa baje rero ni General Tozin wabategekaga bari abaparakomando aravuga ati biriya bintu ati ibintu n'igitangaza ati ngewe iyo bamuruhushya ati genocide mu Rwanda ntiba yarabaye ati ko nari mfite abaparakomando ati na Kagame nigeze ku nari mfite n'indege n'abaparashutiste ati Kagame nigeze kugenda n'indege tugera inyuma ahantu ha leta majoro ye ati iyo nshaka mba narababombarize nkabakubita amasasu atari ku ipari abatarantegekaga ntiba yarabampaye uruhushya ati Kagame iyo bamuruhushya nashobora kumupusa nk'umugezi bugande ati iyo bamuruhushya Kagame nari kumusunika nk'umugezi bugande ati ntabwo ariko iteka nabazaga uruhushya bakarunyima ati noneho ku itariki ya ati twongeye kugaruka i Kigali ku itariki ya 7/8 z'ukwezi kwa kane ati icyo gihe nashobora kubwira abaparakomando banjye bagasota sur l'aéroport akavuga yari umuntu usanga ari umuntu w'umurwanyi mbese w'umusirikare w'umukomando kuko ni za regime aparakomando yategetse gusa yaravuze ati iyo banyemerera nari kubwira abasirikare b'abaparashutiste bakamanuka kuri aéroport ya Kigali bakayirinda bakongera bagafata inkotanyi bakazisubiza iwabo ati icyo gihe genocide niba yarabaye ati ariko byose abafaransa n'ubwo bavuga ngo bafashije les exifar ati ntacyo bafashije ati kandi nibyo byari gutuma genocide itaba ibyo ngibyo yabisubiyemo inshuro nyinshi avuga ko yagarutse no muri Turquoise avuga ati twahageze kuri 22 z'ukwa gatandatu icyo gihe abanyamerika ngo bari bemeye kubafasha bagezeho baranga avuga ati nabyo byabaye ikibazo gikomeye cyane avuga rero ko bagiye muri Kaya Nyarushishi bakagerayo rwose ndetse ngo hari haje pasiteri basomera misa bari batangiye ngo kubaretisa bavuga abafaransa ntabwo tubizeye ariko ngo bageze ubu barumvikana ndetse baba n'inshuti ku buryo yavuze ati twakijijeyo abantu benshi cyane undi wavuze ni Colonel Jacques Hogard nawe yaje muri Operation Turquoise we ntacyo yavuze cyane yaraza arahagarara ati mva ngewe nari mu Rwanda muri Operation Turquoise ati ndumva nta bindi nababwiraga ati icyo navuga ni uko onana yakoze un travail sérieux ntabwo rero yavuze byinshi avuga ko yategekaga igice cya Turquoise cy'icyangugu avuga ko atigeze ahura na FPR kuko muri cyangugu ntayari hari hanyuma avuga ko yakijije abantu ko nta kindi avuga bamubaza ibibazo ariko wasangaga ibintu byinshi yavuze bagomba kuba yaravuze ati kuvuga wenda hari n'ukwiyambikuza ariko yajijikeye bamubaje ibibazo bike ntabwo yahamaze nk'iminota nk'icumi cumi n'itanu gusa reka noneho tuvunagura uko urubanza rwarangiye urumva bahaye ijambo abantu kubera ko ubuhamya bwose bwari burangiye bahereye kuri Martin Kabanda na ko Marcel Kabanda ngo umuntu utegeka ibuka yo mu Bufaransa avuga ko ari mu bantu bayishinze yahunze mu Rwanda muri 1973 yaragiye yaravuga za discours zose za FPR ukuntu barenganye ukuntu abatutsi batigaga ukuntu avuga ko hari amategeko icumi y'abahutu mbese ibintu byantema byagahita byose asubira mu bya bintu bya definition de l'ennemie asubira mu biki ibintu biteye ubwoba byose ariko wasangaga ntanjyana bifite barongera bazana uwitwa Dupakiye nawe wavugiraga zira za parti civile Dupakiye n'umuntu nawe usa naho yamize Kagame mu nda yavuze za discours zose nawe yazisubiramo nk'ibyo Kabanda yavuze ugasanga mbese basa n'abari bavuga ku mujyi umwe basa naho bari bamanje gukora inama basubiramo ibyo byose bya genocide yateguwe imihoro yaguzwe ibiki murabizi n'ibintu ni liste bakunda kuvuga cyane umuntu wese uvuga ibintu bya FPR iyo liste y'ibimenyetso barayivuga iteka ni liste rero bafashe mu mutwe hakurikiyeho n'abantu bahagarariye Survi baraza bavuga ko mu Rwanda nta mukwari mbese murumva niya discours ya FPR bavuga hazuarikra baragaciye bamwe baravuga ngo planification de genocide ngo impamvu
bimwe na rimwe ibimenyetso ngo atari byinshi ngo nukubera ko urukiko mpuzamahanga rwa TPL ngo rwakoze icyo bita limitation dans le temps kuko mu mategeko ashinga rurya rukiko rwa rushobora ko ruzahera ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere kugeza ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 bakavuga rero bati nibyo byatumye ibimenyetso byinshi bitaboneka kuko urumva bagomba gusubira inyuma bakareba nibindi byabaye muri 93 92 91 bikagira muri 90 ariko bakibagirwa ko buriya kugira ngo oni ivuge uriya mwaka umwe nuko yavugaga itinyamara nitubishyiramo abantu bazagezana ikibazo cy'intambara bavuga ko umuntu wateye ari ufite ikibazo gikomeye cyane ari wateye ibi byose barabyanze rero ari kubumva barimo barabikoresha ni ibintu rero ni gitangaza umuntu wari kra cyane yaravuze ko igitabo cyawo nanango iri ni iri minor de façon outrancière l'existence du génocide ala hakana ndetse akafobia minore kugira akantu gatoya ngo utransfere kandi ku buryo bukabije yakoreje amatarima akomeye cyane yaravuze ati igitabo cyawe nana nagisomye kirimo Guillaume ijana n'esheshatu no kuvuga bya bindi onana yavugaga akavuga ati le génocide akayishyira hagati ya Guillaume ngo ni ijana n'esheshatu aravuga ati Guillaume bivuga ko ngo ni signe d'ironie mbese urumva ashaka kwerekana nyine ko ari byo gufubya urumva rero bari bari muri predoire nta kuntu atari kujombamo umusumari ngo ugere kure avuga rero ngo uko yakoresheje ikintu cyitwa mouvement du balancier balancier ni nko kwicunda ni ukuvuga ko aravuga ati onana avuga iby'intambara akabivanga na genocide mbese balancier urumva ni ukujya hirya ukajya hino ngo akabivangavanga ngo kugira ngo abantu batumva uko bimeze uko batumva ibyo ari byo mbese bafite amagambo bavuga nanjye hari ayo bavuze nkajya numirwa hanyuma haza rero n'uhagarariye FIDH nawe aravuga zitabashi bose icyakora basubiraga mu byo bya négation du génocide, minoration du génocide, banalisation du génocide. Mwumva ni ntuzawe yavuze, mwumva ari négation no guhakana, minoration no kugira gatoya, banalisation ni nko ku banaliser quelque chose no gufata ikintu ko kidakomeye. Hanyuma yavuze ngo muri mécanique du génocide, nayo ni terme bazanye ikomeye cyane ngo la mécanique du génocide ngo ibamo ibintu bitatu la ségrégation la stigmatisation et l'essentialisation ségrégation ngo ni kuvangura stigmatisation ni nko guhuruvuga ngo wowe hanyuma essentialisation no kugera aho ukabigira science yewe ni ibintu bavuze ibintu nange naravuze nti abantu ucyakora usanga barabyize usanga babivuga mu yumwe bose kandi bagahuza nk'abantu bizindirimbo neza mbese bageze aho ijambo procureur nawe yari umudamu navuga ko onana agomba asaba juge aramubwira ngo madame la juge ngo njye akazi kanjye ni ukurengera les intérêts du public kuvuga ko les intérêts de la société nukuvuga ko iyo société iyo abantu babaho bagira bate ngo njyewe nshinzwe kubarengera kuko burya procureur n'icyamara ashaka ibyaha bituma byahungabanya sosiyete byahungabanya imibanire n'abantu byahungabanya uko abantu babaho avuga ati rero onana ibintu bye nawe ndagira ngo muzamuhe ibihano kubera ko ibintu yavuze usanga hakana genocide kandi amategeko arabyemera ntabwo yemera umuntu hakana genocide le crime de genocide avuga ati itegeko rirahari ati cyane cyane iyo genocide yemewe n'inkiko mpuzamahanga cyangwa inkiko z'igihugu ati muzi ko mu Bufaransa twacira imanza abantu benshi hano ati ni ukuvuga rero ko ibyo ngibyo ntawe ugomba kongera kubihakana haje rero na n'umwavoka wa nana yitwa Monsieur Pierre avuga ko nana yanditse igitabo yakoresheje une démarche sincère ko yanditse igitabo rwose nk'umuntu w'umuhanga wakurikije méthode hanyuma akibaza ati se ko muri avuga ngo nana ibyo yanditse ntibigomba kwandikwa aribaza ati none abantu bazandika iki ati umuntu ushaka kwandika ku Rwanda yakwandika iki arababaza ati mbese ko muvuga ko atari byo ngo qu'est-ce qu'il aurait dû écrire ati mwebwe murumva yari kwandika iki asenya rero birabyo badupakiye bavuze nabo bakabanda n'ibindi byose avuga ati ibyo byose nta ibintu yavuze ni ibintu biriho mu Rwanda birabyo guhakana plan ya genocide ngo ni plan concerté bivuze ko abantu bumvikanye ngo bagacura umugambi aravuga ati ibyo ngibyo tinarusha berekanye ko bitagiye bitabayeho aravuga ati onana yavuze ibintu mudashaka kumva biriya by'uko FPL yishe abantu benshi cyane ibyo nimushaka kubyumva hanyuma avuga irindi jambo ibyo bita deshistorisation du genocide ibyo ni ibintu barizo nabyo ngo deshistorisation ni ukuvuga mbese gufubya amateka nabyo babishyize rero muri negationisme
na nayakoze ndakavuga ati byo ntaho mbibona hanyuma ravuga ati muravuga ngo yakoreje Giyome ati amagambo yose mwavuze ko yakoreje Giyome ntabwo mwigeze muvuga ngo musome interuro yose mufata ijambo ngo yarishyize muri entre Giyome avuga ati gushyira ijambo entre Giyome nta kibazo kirimo ati Giyome bivuga ko ibyo uvuga atari wowe ubivuga ari undi muntu wabivuze ari citation avuga ati mu gitabo huzuyemo amagambo ari entre Giyome ari hagati y'utubago ati rero ntabwo ari ijambo rya genocide gusa ati mwakoze icyo bita extrapolation itariyo yongeye kwibutsa ko ijambo genocide ari ijambo shock yongeye kwibutsa bya bya Biafra ngira ngo je narabivuze ko Biafra abafaransa bari baragiyeyo noneho Biafra irigumura gouvernement central ya Nigeria rero ije kugira ngo abantu bigumuye bafunge abafaransa barabwira bati reka tubereke reka tuvuge ko barimo batera bakica abantu babazinya babaziza ko ari aba Biafra tubagerekaho genocide hanyuma icyo gihe rero uyu mugabo yaravuze ati Biafra barayitabaye by'intangarugero ati na ba Kagame na FPR bavuze ko habaye genocide mu kwezi kwa gatatu kwa kane ati umwanya baravuze ngo hari genocide kandi yarateguwe ati kugira ngo amahanga nabo atabare ati kandi usanga ariko byagenze ati si yose yahise bisomera hejuru avuga ati FPR ntabwo yajije gukiza abatutsi ibyo ngibyo barabivuze berekana n'inyandiko nyinshi bavuga ahantu hose mu bantu b'abatangabuhamya bavugiona na bavuze ko FPR yashaka ubutegetsi ngira ngo mwarabyumvise abantu benshi bavuze ko FPR yakomeje kuvuga ko nta muntu ukora umurete atamenya amagi ngira ngo hari nk'abatangabuhamya nk'ababiri cyangwa batatu babi hanyuma onana hari ikindi kintu bakomeje kumugerekaho kiriya kitwa ngo condamné pour l'exemple igitabo cya Simbikangwa ni igitabo cyanditswe na avoka witwa Epstein ni igitabo ngo kitwa condamné pour l'exemple nawe yaravuze ati l'exemplarité gutanga urugero nta ati nta kintu mbona kirimo kibi rwose sinzi impamvu mwakomeje kubivuga hanyuma baha ijambo rero Seriex uriya mugabo wacapye ufite inzu y'icapiro kubera ko bamuburegaga ko ari complice umufatanyacyaha nabonana kubera ko yaranditse icyo gitabo hanyuma aravuga ati muzarebe ku gihu inyuma ku ipaji ya kane y'igihu ati navuze ko genocide ari ikintu tugomba kurwanya hanyuma avuga ko ku ipaji ya 144 onana yanditse ati ma démonstration n'est ni roman une négation de genocide contre les Tutsi avuga ati onana yanditse ubwe ko ibyo amaze kwandika muri icyo gitabo ntabwo ari guhakana genocide ati nawe yarabyemeye hanyuma avuga ko igitabo onana yanditse atacyanditse kuri genocide yagomba kwandika kuri operation turquoise ariko akavuga uko ibintu byari bimeze hanyuma aravuga ati igitabo mwa bantu mwebwe murigana na onana mwakivugishije ibyo kitafite ati icyo muhora onana ngo il a dévoilé la stratégie cynique du FPR ati onana yabonye ko FPR ari abantu badasobanutse sinike abantu urumva kuba sinike ni ukuba umugome urebye kuvuga ngo abatutsi ntibapfe ni akazi kabo ngo twebwe ngo icyo dushaka ni ubutegetsi hanyuma noneho akavuga ati indi strategie igaragara ni buriya bukungu bwa Congo gutera bakavuga bati abatutsi ntacyo ntibapfe barangiza bati Congo niyo dushaka turashaka gufata ubutegetsi avuga ati strategie yabo n'ubungubu yigaragaza iyo ubona ibiri muri Congo hanyuma onana bamuhaye ijambo aravuga ati uko bigaragara buvure mu privé de parole mushaka kuncecekesha atariko ntabwo bizakunda hanyuma ati iyo muvuga ngo naravuze ngo escrocoridi aho avuga ati kwemeza ko habaye genocide yateguwe ati escrocori yabwiye juge ati madame la juge ati iriya nteruro bayikubisaho ngo atariko reka ngo usomere page yose wumve onana rero yafashe igitabo ahera hejuru ku mutwe arasoma kugeza igihe agereye hari aravuga ati urumva ibintu navuze ubikuye muri context utamanje wasoma biriya byo haruguru ati ntabwo wabyumva ati niyo mpamvu rero abantu ni nkawe yavuze ati ni abantu bataravuga ukuri bashaka ikintu cyose cyo kugira ngo bambeshyere hanyuma aravuga ati bishoboka bite ko aba bantu usanga ari abantu bashyigikiye Kagame aribo baje kundeka ati bisobanuka bite ati kibisobanura nuko Kagame naramureze ati Kagame yarandize nako ati mu 2007 ati noneho mu gitabo yaranditse na mushahidi cyitwa Le secret du genocide rwandais atabonye ko ikirego cye ntacyo gifashe atabonye atazansinda ikirego agikuraho icyo bita retrait arakirotira atari ko ubungubu noneho urabona ati igitabo nacyanditse mu 2019 atura no kuba kwamaze iminsi y'ingingo iriya miryango
ngo ngo indege incece izancicikeje iti kandi byo ndabivuga kubera iki iti carbonare wategekaga survie bamugize conseil wa président Bizimungu urumva icyo gihe Bizimungu wategekana Kagame niwe wategekaga no kuvana ko carbonare yari umujyanama wawe niwe wategekaga survie niwe yaje gukora izo nkete zose no muri 1993 ya enquête internationale sur la violation des droits de l'homme au Rwanda hanyuma akavuga ati uwo numwe ati mwumva ko ari umuntu wa Kagame na FPR ati hanyuma uriya witwa Gotye n'umugore we Mukarumongi ati nabantu Kagame yahaye umudari ngo kubera akazi keza bakora mu Bufaransa aturumva nabo abo n'abantu ati kandi nabo barandegana avuga ati FIDH ati FIDH ni ikintu gikomeye cyane ati ihora ivuga ngo ati itiyareza Habyarimana ngo yishe uburenganzira bw'ikiremwa muntu yandika amatangazo gite itari ko ntabwo bishoboka kuba ngubu itigeze ikora n'itangazo na rimwe ahivuga ko Kagame yica abantu ndetse ko aho turi uburenganzira bw'ikiremwa muntu iti bishoboka bite avuga ati monami mushahidi ati inshuti yange mushahidi imaze imyaka 14 muri prison ibishoboka bite ko mutigeze mwandikana rimwe ko uwo muntu yarenganye mbese abereka ko bari abantu bose ari abantu ba FPL ko rero nta kintu kiza bashora kumugezaho ko nta kintu kiza bamwifuriza mbese urebye ni ku muntu yavuga avuga ati rero niyo mpamvu bashaka kunchicikesha ariko bakancicigesha bakorera Kagame n'abasutweta be aravuga ati cyo bandega ntabwo ari uko mpakana genocide ati kuko sinyihakana ati bashaka icyo bita mizamo judiciaire puis mort physique avuga ati bashaka kunyica banyicije ubucamanza noneho bakaza kurikizaho kunyica burundu bakankura mu roho ati kuko ati nibyo Kagame yavuze kuwitwonana ngo azamwica rwose ati n'ubunara murize ati urubanza ruri hariya mu rukiko ati nibyo ngibyo nababwiraga madame la juge ati nizere ko muzama ubutabera bavuze rero ko urukiko rwavuze ko urubanza bazasoma ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 12 ejo nari navuze muri 20 ariko ni ku itariki ya 9 y'ukwezi kwa 12 mu 2024 ngibyo nguko mu magambo makeya ngaho mwirirwe mwari kumwe na Musabyimana Gaspard.